kayibanda arayifata, Habyarimana arayizana, no muri iyo parimihutu hacikamo ibice Nduga na Kiga, ubwo Habyarimana aza yahiritse Nduga azana Kiga, Abanyenduga amashuri yavaho, ibintu byose birazamba, burya Butare bayitaga Zambia, bivuga ko ahantu hazambye. Kandi igihe cy'abakoloni Astrida niho havaga intiti, niho bubatse kaminuza, niho hari ahantu hakomeye, ariko Astrida nyine irazamba. Abantu ba Gitarama no mu majyepfo babura amashuri pe, kugeza aho bishyize hamwe batangira kubaka amashuri y'ababyeyi. Uzajya ureba amashuri yose muri majyepfo ni APA Association des Parents cyangwa amashyirahamwe y'ababyeyi. Ese igihugu cyagiye kiyoborwa na gahunda ya Parimihutu iraganza, Kayibanda arayifata, Habyarimana arayizana, no muri iyo Parimihutu hacikamo ibice Nduga na Kiga, ubwo Habyarimana aza yahiritse Nduga azana Kiga, Abanyenduga amashuri yavaho, ibintu byose birazamba. Kongo igisirikare cyabaye FARDC mu bugifatanya harimo FDLR, umutwe ukomoka ku basize bakoze jenoside mu Rwanda, ureke no gukomokaho n'abasize bayikoze nabo hari abakirimo, ubwo wenda benshi bageze mu zabukuru. Bivuze iki ku mutekano w'u Rwanda? Bavuze ko bageze mu zabukuru na Kongo ikunze kucyitwaza ngo ntibahari, benshi barapfuye abandi barashaje, ariko barabyaye. Buri gihe ni uko nk'uko u Rwanda rwari rumeze, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntiyigeze igira ubuyobozi buhamye, burya Butare bayitaga Zambia. Kuvuga ko bahigwaga ari Abatutsi, kwemera ko hapfuye abarenga miliyoni, nk'urugero Anthony Blinken babonye ubutumwa yashyize kuri Twitter avuga ko ari jenoside yo mu Rwanda, aho bibuka Abatutsi, Abahutu n'Abatwa bishwe muri jenoside. Kuba nyuma y'imyaka 30 tukibona abantu binangiye mu kwemera fact of history, ukuri kw'amateka kwerekana ko ibyabaye mu Rwanda ari jenoside yakorewe Abatutsi, ni ukubera iki kugeza n'uyu munsi? Umva, benshi babigizemo uruhare. Ambasada, mbere yo kugira ngo dusoze, habaye ejo bundi hari n'ababeretsi yabaye ku rupapuro rw'umuhondo, tubona izina ryanyu ko mugiye guhagararira u Rwanda mu gihugu cy'Ububiligi, ariko ntabwo byabaye. Tujyane inyuma y'amarido dusobanurire impamvu ki bitabaye, turebe n'aho bigana. Iyi myaka 30 urayisesengura ute y'uru Rwanda? Imyaka 30 harimo ibibazo bikomeye cyane by'ingutu. Umuntu yibazaga niba koko u Rwanda ruzongera gutekana rukaba igihugu, Abanyarwanda bazongera gushyira hamwe, ubukene bwari bukabije, imibabaro yahamuka. Umuntu akibaza ati bizagenda bite kugira ngo Umunyarwanda yongere ashobore kwigaburira, kwicumbikira, kohereza abana ku ishuri, no guseka kugira ngo u Rwanda rube u Rwanda. Ariko warureba nyuma y'imyaka 30 ukareba abana bavutse muri icyo gihe cy'amage n'amatage, bakaba bafite imyaka 30 cyangwa bari bato, ubu bakaba bafite 3 n'5, ukababona mu bucuruzi, ukababona mu nzego z'ubuyobozi, ukababona hose bubaka u Rwanda, bafasha igihugu kwibuka amateka mabi no kuyabungabunga, ndetse no kumva icyerekezo cy'ubumwe n'icyo kwiteza imbere, igihugu kikaba kigeze aho kigeze. Aho bya bindi twibazaga niba bizashoboka ko Umunyarwanda azongera agahoberana n'undi, agasabana n'undi nyuma y'ibyari byabaye, ku butabera butazahutaza Abanyarwanda ahubwo azabutabera bwunga, ko tuzongera tugahinga tukeza, ndetse tukanongera n'ibyo duhinga tuganasagurira n'amasoko, nabyo bigerwaho, imihanda, amashanyarazi, amazi, ibintu byinshi bituma igihugu cy'u Rwanda kigaragara mu nzego nyinshi, igihugu cyateye imbere ku buryo budasanzwe kandi bwihuse, ari mu kwigisha, kuvura, amazi meza, amashanyarazi, ndetse n'uburyo bwo kubungabunga isuku
no kurengera ibidukikije u Rwanda ruri mu bihugu byo ku isi biri ku isonga muri izo nzego zitandukanye tudasize ikoranabuhanga n'ibindi byinshi rero nk'uko natangiye mbivuga harimo imibabaro harimo kwiheba gucika intege harimo n'imbaraga z'icyerekezo imbaraga z'umurimo ndetse na politiki nziza n'igisubizo cya politiki mbi yoretse imbaga y'abantu yazanye umwiryane mu banyarwanda yatumye bamwe mu banyarwanda bahera mu buhungiro imyaka irenze 30 ubu tukaba turi u Rwanda rwunze ubumwe u Rwanda rutera imbere u Rwanda buri munyarwanda yibonamo kandi afitiye icyizere nawe akigirira icyizere cy'uko ejo hazaza hazarushaho kuba heza u Rwanda nibyo rurimo icyizere u Rwanda arurimo ibyiza n'ukuri byo bigarutseho ubwo yatangizaga icyumweru cyo kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi asobanura ko imyaka 30 irangiye ariko hari n'indi iri imbere kandi nayo igomba kuba irimo icyizere reka tuganire kuri uyu muhango wo kwibuka muri rusange 30 ni umwaka ukomeye cyane ku mateka y'igihugu kuko nimba bibuka ikiganiro umukuru w'igihugu ugeze gutanga kuri imwe mu mateleviziyo mu Rwanda asobanuye imyaka 30 nyuma ya 64 abantu bahunga habaye Jenoside yakorewe Abatutsi kuri ubu ngubu mu Rwanda mu myaka 30 kugira ngo bisubire habi ahubwo biri kugana heza nubwo mu karere turaza kwagaruka hari umwuka mubi ariko mu Rwanda biragoye ko wavuga ko hari ikiri bube uko kwibuka kw'imyaka 30 gutanga icyizere ubu buyobozi bwabashije kubikora n'ikiri nk'ishusho rusange y'iki cyumweru cyo kwibuka ni kihe cyizere kirimo mu yindi myaka iri imbere nagize n'uruhare kuba muri sekretari yateguye uburyo tuzibuka icyerekezo cy'igihugu cy'ubuyobozi bukuru bw'igihugu iyi nshuro ya 30 byari uko tuzibuka yego nk'uko bisanzwe ariko ubutumwa nyamukuru bwari uko dushishikariza dukangurira urubyiruko rumaze gukura mu by'ukuri mbese abana batabayeho mu bihe bya Jenoside batabaye muri za politiki z'ivangura batabaye impunzi batabaye ibicibwa mu mashuri cyangwa ngo bahohoterwe kubera ubwoko batabonye irangamuntu irimo amoko batamenye ibintu bya kota y'abatutsi y'abahutu mu mirimo mu mashuri mbese twavuga ko ari abana cyangwa urubyiruko rwo mu cyerekezo 2020 byari na ngombwa ko basobanukirwa ko ibintu byose babona imibereho yose barimo ifite imizi itari myiza tuvuye habi kandi twageze aho habi kubera uburangare mu rwego rwa politiki kujya muri politiki mbi y'amacakubiri yazanywe mbere na mbere n'abakoloni n'abayobozi bacu ba mbere ba Kayibanda ba Habyarimana bayisamira mu kirere nta gushishoza nta kureba ingaruka bituma igihugu cyari gitekanye imyaka ingoma 1000 cy'ubumwe cy'imbaga ya nyabutatu kiyoyoka gicikamo ibice cy'ibi gihugu cy'inzangano ndengakamere ku buryo twabaye nko ku isonga mu kinyejana gishize iki gihugu cyakoze amahano kurusha ibindi bihugu aho abantu bikoze mu nda umugabo akica uwo bashakanye ababyeyi bakica urubyaro ntaho biba no mu nyamaswa burya intare irya izindi ariko ntabwo irya ibyana byayo mbese byabaye indengakamere byarenze kumva noneho bikaba byaranateye kwibaza niba koko abantu bazongera bagashyira hamwe u Rwanda rukongera rukaba u Rwanda aba bana rero cyangwa urubyiruko ni ngombwa ko babimenya bakamenya ko ibyiza bifite ikiguzi kandi bakamenya ko uburangare cyangwa kutareba kure kugira politiki mbi bishobora kudusubiza mu byabaye cyangwa ibirenze uko byabaye ababikemuye turakuze
numwanya rero wo kumenya no kubumvisha birenze inshingano bafite zo gusigasira umusingi twubatse twabubakiye mbese nabo baheraho biteza imbere bateza imbere igihugu noneho bakanakoresha ubwenge n'ikoranabuhanga babaze kugira igihugu bakakijyana ku rundi rwego ruhambaye ruhebuje tukava ku rutonde rw'ibihugu bikennye cyangwa bikabakaba kuva mu bukene ahubwo tukaba igihugu nyine giteye imbere ku buryo bwuzuye birashoboka kuko urebye aho twavuye naho tugeze dukubye kabiri cyangwa gatatu aho tugeze ubu mu myaka indi 30 iri imbere mu gihe bazaba bafite imyaka yacu igihugu bazaba bakijije aheza ariko bisabwa ko bategurwa bigasabwa ko bamenya abo ari bo bigasaba ko bamenya amabi yabaye muri iki gihugu ndetse n'icyayakemuye wavuze ati buri myaka 30 mbese kuva abakoloni baje hagiye haba akaga abakoloni baraje basanga turi aho dutekanye dufite ukuntu tubayeho baca Musinga umwami mu gihugu bamusimbuza muri umunawe ku buryo utari bushingiye ahanini ku muco wari umeze umuco barawunesha barawukandamiza babahatiriza kwegurira igihugu Kristo umwami urahazi Nyanza aho yitwa Kristo umwami bivuze ko imbaraga z'umwami imyemerere imyumvire imibanire y'abanyarwanda itangiye guhungabana bazana ivangura mu mashuri bigisha abana b'abatware bareka abana ba rubanda nyuma basabwa independence bacurika ibintu bumvisha imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda ko yahohotewe mu bihe byashize ko ababahohoteye ni abatutsi ni aboborozi ba nyamuke ko bo bahinzi cyangwa ababumbyi babaye mbese nk'ibyo byabaga i Burayi byitwaga feudalism barabyiga ukuntu kw'iwabo babituzanamo babyumvisha abantu nabo batutsi bumva ko ari abantu bahambaye nk'uko babasobanuraga mu bitabo ko bavuye i Burayi Abisiniya atari abantu bino baje gukoroniza bamwe barabyakira bifata nk'abakoloni n'abandi bumva nyine ari abacakara bitwara gicakara bajya no muri izo revolution nyine abazungu bashyizeho zo kwigobotora icyo bitaga ingoma y'icyami cyangwa ya gicakara babarangaye kwibohora neza bijyanye no gushaka ubwigenge bivana ku Babiligi ese igihugu kiba isupu Musinga arahejwe Rudahigwa arishwe Kagambane kabo ntiyigeze abyara nta wamenya niba ntacyo bamukozeho kugira ngo atagire urubyaro atazazungurwa mu butegetsi bwe ndetse hashyirwaho Kigeli hari habaye akagambane ko abazungu bari buhitemo umwami badashingiye ku mavuko cyangwa ku muco nawe ntiyayoboye imyaka irenze ibiri imvururu gahunda ya Parmehutu iraganza Kayibanda arayifata Habyarimana arayizana no muri iyo Parmehutu hacikamo ibice Nduga na Kiga ubwa Habyarimana aza yahiritse Nduga azana Kiga abanyenduga amashuri yavaho ibintu byose birazamba burya Butare bayitaga Zambia uvuga ko ahantu hazambye kandi igihe cy'abakoloni Astrida niho havaga intiti niho bubatse kaminuza niho hari ahantu hakomeye ariko Astrida nyine irazamba abantu bagitarama no mu majyepfo babura amashuri pe kugeza aho bishyize hamwe batangira kubaka amashuri y'ababyeyi uzajya ureba amashuri yose muri majyepfo ni APA association de parents cyangwa amashyirahamwe y'ababyeyi ese igihugu cyagiye kiyoborwa nabi cyayobowe nabi n'urwo rugendo rw'iyo mu miyoborere mibi imyaka y'icengezamatwara y'urwango
hangana no gukomeza kumvikanisha ko ikibazo n'ubwoko bw'abatutsi nibyo byabyaye jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 barenga miliyoni basiga ubuzima aho ngaho niho nshaka kugana kuko ukomoje cyane ku bikorwa byabera no mu bashyitsi bitabiriye kwibuka hajemo benshi baturutse muri ibyo bihugu hari abagaragaza Hemor berekana ko ibyabaye ari bibi banemera n'uruhare rwabo muri ayo mateka ariko hari abandi bakomeje kwinangira mu kwita ibyabaye mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi kuvuga ko bahigwaga ari abatutsi kwemera ko hapfuye abarenga miliyoni nk'urugero Anthony Blinken abonye ubutumwa yashyize kuri Twitter avuga ko ari jenoside yo mu Rwanda aho bibuka abatutsi abahutu n'abatwa bishwe muri jenoside kuba nyuma y'imyaka 30 tukibona abantu binangiye mu kwemera fact of history ukuri kw'amateka kwerekana ko ibyabaye mu Rwanda ari jenoside yakorewe abatutsi ni ukubera iki kugeza none umva benshi babigizemo uruhare haba muri za politiki z'ubukoloni nyuma y'imyaka 10 minisitiri w'intebe w'ababirigi yaje i Rwanda asaba imbabazi ariko nyuma ye za guverinoma zagiye zikurikirana zifite indi myumvire harimo n'icyo umuntu yavuga ubwibone n'ubwirasi bw'ibyo bihugu byateye imbere ku buryo byumva ntacyo nta mbabazi byagasabye mu bihugu bikennye cyangwa ibihugu byabaye nk'ibicakara kuri bo icyo kintu kibaho si ku Rwanda gusa ugiye mu mateka ukareba ibyo Ubufaransa bwakoze mu bihugu bivugiye ururimi rw'Igifaransa ni ibintu bikwiye imbabazi ntazo basabye ure ugiye mu mateka ukareba ibyo bakoze muri za Algeria n'ahandi bikwiye gusaba imbabazi ntazo basabye hano bagerageje gukoresha amagambo yizwe neza twumvamo imbabazi ariko bidashaka kumvikana neza iwabo ko igihugu cyabo kigihanganye bareba nk'igitangaza ko cyapfukamye cyasabye imbabazi ariko icy'ingenzi n'icy'ingutu n'abariya bagoreka uburyo babivuga bagira bate ntawe ugihakana ko hatabaye jenoside mu Rwanda nta n'uhakana ko imizi yayo ikomoka muri politiki mbi z'ubukoloni n'ikibabaje nuko n'abanyarwanda bakurikiyeho ariko nabo bagenwe nabo babiriki byabaye nk'aho tubonye ubwigenge ariko ni bwa bwigenge bucagase aho basize abantu nyine biremeye bashyira mu ntebe ariko batari bafite umuhamagaro cyangwa ishyaka n'ubumenyi bihambaye mu buryo bwo kuyobora igihugu mu bumwe n'amajyambere twavugaga imyaka 30 n'ukuntu u Rwanda ari ubwa mbere rusa n'urutekanye imyaka 30 nta gihungabanyije abanyarwanda nta bameneshwa kubera uko bavutse bivuga navuze ati ubwo musinga ari muri 31 59 ubwo Rudahigwa aragiye n'abantu barameneshejwe baratwikiwe kudusobanurira uri kuva mu mateka kuri ya myaka 30 ukuntu muri 39 umva 31 nk'aho igihugu gihinduye byose nibwo haje ibintu by'abantu bajya mu ndatwa abapadiri babatiza abantu ku ngufu kiliziya ikuraho kirazira u Rwanda ari Burundi hazamo za shiku hazamo ibintu byose nyuma baje kwitirira ingoma y'icyami akaba aryo bahereyeho bubaka manifesto ya Parmihutu ubwo imvururu muri 59 ziraje n'abatarahunze bava i Rwanda barimuwe abenshi ku bwinshi bajyanwa mu ishyamba ry'inzitane ryari Nyamata aho utsetse yishe abantu yica inka bavanwa mu byabo za Gikongoro za Kibuye icyo gihe n'ahandi hose mu gihugu bacucikanwa i Nyamata benshi baraguye bigeze 63 nta mpamvu izindi mvururu bongera bica abandi batakundaga bari baragumye mu gihugu
za politike zikandamiza mu mashuri mu mirimo ziraba abantu bagahora bikanga 73 Habyarimana afashe ubutegetsi ahiritse abo majyepfo naho abatutsi bongeye barumvishwa na nyuma igihe byagaragara ko nta mvururu ntaki abana benshi batsinze batsindaga primaire bakabura secondaire n'abatsinze secondaire bakabura université kubera uko bamesi bakajya bajya i Burundi cyangwa Bukavu abashoboye cyangwa Goma gukomeza amashuri cyangwa bafite bene wabo mu bindi bihugu hanze bakaba babatumaho ariko ari imibereho mibi no muri rusange nubwo manifesto ya Parmiutu yavuga ko ari ukurenganura rubanda nyamwinshi yarenganywe urebye mu by'ukuri aho ubukene bwari buri na mbere ya genocide ibuka wenyine abantu bari bafite amashanyarazi amazi meza muri iki gihugu ni bangahe inzara yahoragaho za gikongoro n'ahandi aho bavuga ngo urugirukingo ngo umugabo rugasiba undi iteka imfashanyo z'ibiribwa abantu benshi batize abantu benshi nka 80% abantu muri iki gihugu bagendesha ibirenge no muri 90 kandi nta nkweto ntaki abantu bize gusoma no kwandika bari bake cyane buryo ndibuka niba ntibeshye bavuga ngo 67% by'abanyarwanda ntibazi gusoma no kwandika ubwo ni muri 94 urumva icyo ni bwa bujiji bwa bwubakiweho ingengabitekerezo ya genocide bikagera aho umuntu atsemba umugore we atsemba abana be ngo leta yabivuze nta mubyeyi nta muntu n'umwe na kimwe na kimwe kidakunda umwana kurusha ikintu cyose wagira ku isi umwana wibyariye kugera aho umwica urumva urwego abantu bari baragezeho urwego rwari rubi cyane ariko urebye n'ubwo urwego rwageze gushya kubivuze hari byinshi kereka ushaka kwirengagiza byabaye muri iki gihugu byari nk'inzozi mu myaka 30 ishize reka turebe cyane kuri uyu munsi wo kwibuka ni umunsi witabiriwe n'abantu benshi barimo na perezida Cyril Ramaphosa presence ya Cyril Ramaphosa ivuze iki wabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Afurika y'Epfo havuzwe ibibazo bitandukanye hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo muri iyi minsi hari deployment ya SADC muri EAC hari ibibazo byagiye byumvikana bituruka ku mpande zombi kuba Ramaphosa yaraje kuba Ramaphosa yarahuye na Perezida Kagame bivuze iki ku mubano w'u Rwanda na South Africa Perezida Kagame yabisobanuye neza ko nyuma ya 94 umubano w'u Rwanda na South Africa ari umubano udasanzwe ndetse no mu byo gukemura ibibazo byabaga muri Congo muri buka amasezerano ya Sun City igihe cya Mandela igihe cya Mbeki u Rwanda na South Africa twakoze byinshi mu ishoramari mu burezi mu butwererane by'umutekano amajyambere mu karere n'ibindi byose ku rwego rwa Afurika nyuma igitutsi cyatangiye igihe cya Perezida Zuma aho ubutegetsi bwe bwakiriye ku buryo budasanzwe abantu bahemukiye u Rwanda kandi bavuye mu nzego z'ubutasi ba Kayumba Nyamwasa ba Karegeya babona ibyangombwa by'impunzi mu gihe kitubahirije amategeko ya South Africa u Rwanda rwabibaza bakabyirengagiza biza kuvamo ko Karegeya apfa nta perereza ntaki birashyuha ati n'u Rwanda nubwo n'uyu munsi nta gihamya nta cyemezo ko ari u Rwanda unarebye ukanagereranya uko ubwicanyi cyangwa ububandi bwibasira abantu ari abazungu ari abirabura ari abakerarugendo muri South Africa bimeze ibyo byose bizana agatotsi mu mubano za visa zikurwaho abadiplomate barasezerwa natwe twirukana ababo tukajya tuganira ariko ntibirangire ku bw'ubu ubona ukuza kwa Ramaphosa ari nko kuvuga kandi azanye na Mbeki ari nko kuvuga ati twongere tuganire turebe igitotsi
gihagaze gute, cyakemurwa gute, numva ntekereza mfite icyizere ko ari mu yindi ntambwe yo kwisuzuma no kwireba no kugenzura wa mubano, hagashakirwa hamwe ibisubizo byo kuri uwo mubano. Haziyemo n'ikibazo wavugaga cy'uburyo tubona ibibera iburasirazuba bwa Congo. Icyo ngicyo cyo nagira ngo kuko umubano wa South Africa n'ubundi tubaza kugarukamo tukinjiremo neza ikibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, kuko banahagarariye u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nta gihe kirekire gitambutse iki kibazo kigeze kubaho muri 2012 kiza kurangira, nyuma kirongera kiragaruka. Sawa, tuviri muzi ikindi kibazo kimeze gite Repubulika ya Demokarasi ya Congo, wayibayemo abaturage babo urabazi, hanyuma kubera iki buri gihe iki kibazo cyegekwa ku Rwanda? Buri gihe ni uko nk'uko u Rwanda rwari rumeze, Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ntiyigeze igira ubuyobozi buhamye kuva ibona ubwigenge. Ubuyobozi bureba kure, ubuyobozi bushishikariye gusobanukirwa ibibazo by'abatuye Congo, ibibazo by'ubwenegihugu, ibibazo by'uburenganzira bw'abakongomani bose. Ku buryo ibintu by'umwiryane, uwabitwa andi moko akikije abakongomani bavuga ikinyarwanda, biremuzi wenda mu buryo bunaguye ikibazo kiri mu karere by'umwihariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Intangiriro yacyo turebe aho kigeze kubaho, kirongera kiratuza ariko bimera nko gukuburira munsi y'urutara. Impamvu muzima izaganirwaho kugeza cyongeye kubyuka muri 2023. Noneho numara kutubwira impamvu muzi, udusobanurire impamvu kubera iki abayobozi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo buri gihe ikibazo kije bavuga bashize amanga ko ikibazo ari u Rwanda? Icya mbere, ikibazo nyamukuru cya Congo n'ubuyobozi bwa Congo ko bakoreye independence. Reba iyo mitungo yose bavuga bafite, ureke n'imitungo yo munsi y'ubutaka, urebe amazi, urebe amashyamba, urebe ubutaka bwagombye kuba buhingwa, none ugenzure ikintu ku kindi. Ese abafite amashanyarazi ni bangahe? Abafite amazi meza ni bangahe? Abafite amashuri hafi ni bangahe? Imihanda ihuza intara n'umurwa mukuru irihe? N'ibibuga by'indege ibyujuje ibyangombwa ni bingahe? Ruswa n'ubukene, ndetse Congo bavuga ko ifite abantu miliyoni 100,000, ariko ejo bundi raporo za UNICEF zerekanye ko miliyoni 27 navuze ko bafite miliyoni 100. Noneho miliyoni 27 ni abantu bashonje, barwaye indwara z'imirire mibi. Urumva byasobanuka? Noneho uje ku cy'abanyarwanda, abanyarwanda bari ukwinshi cyangwa ubwoko bw'abanyarwanda muri Congo. Hari bagakondo, imipaka y'abakoloni yasanze hari abanyamurenge bo muri Kivu y'Amajyepfo no muri Kivu y'Amajyaruguru, abakomoka ku batware bitwaga ba Bucyana, banshize urungu, ba Rwasamanzi, birazwi, bandeze, ni Abahutu ni Abatutsi, ni nk'uko byari bimeze mu Rwanda. Ababirigi rero nibo bumvikanye iyo katwa ry'imipaka n'Abongereza batwaraga Ubugande, n'Abadage bari mu Rwanda muri 1910. Bamwe bari iyo n'abandi bari iyi n'abandi bari i Bugande, nta kibazo. Ariko muri 59 hari abandi banyarwanda bahungiyeyo, cyane cyane Abatutsi birukanywe mu Rwanda bamenyeshejwe. No mu gihe cy'abakoloni, uko imirimo yabonekaga mu mirima, mu bucukuzi bw'amabuye, abakongomani bakiri bake batanitabira umurimo, Ububiligi bwazaga mu Rwanda gushaka abakozi kuva muri za 30 kugeza na hafi y'ubwigenge. Ikindi n'abantu kwimurwa, abakozi ba leta, kuko leta mbirigi yari Congo Belge Rwanda Burundi. Hari abanyarwanda benshi bize muri Congo, hari abakongomani bize mu Rwanda, za Strida, za Luvanium, za Kisantu i Burundi, gutyo. Urebye n'amafaranga y'icyo gihe yari inoti isa
yabagaho intore, ikabaho n'ibindi bintu nk'imiringa ya Kongo, amenyo y'inzovu, bisa ni inoti ihuza mbese imico yo muri ibi bice. Rero ibibazo bya mbere byatewe n'Ababiligi. Iyo za Masisi n'iyo za Minembwe hari abatware b'Abanyarwanda, ariko Ababiligi bagahora babakeka ko bacyumva iby'umwami w'u Rwanda. Ubwo ni muri za 20 bahirika ubwo butegetsi abo batware, nk'uko babikoze hano bahirika Musinga, bahirika Babucyana, bahirika abo batware bose b'Abanyarwanda babasimbuza ubwoko bw'Abahunde. Abo Bahunde iyo bunagiye mu mateka yabo, nabo ngo ni Abanyarwanda ba kera cyane, bagiye nk'intumwa z'umwami muri za ntambara za kera bahiga umwanzi. Bagezeyo bahuza amaraso n'abantu bari bahatuye b'impunyu cyangwa bavuga batwa baho, havukamo ubundi bwoko bwiswe Abahunde. Abatware b'Abahunde rero babonye Abanyarwanda ari abo ba gakondo, nabo bazanywe n'Ababiligi, nabo baje muri 1959 bameze neza mu buryo bw'ubukungu, bafite uruhare rukomeye muri politiki, bagira amashyari, biyambaza ubundi bwoko bwa Kivu y'Amajyaruguru bitwa Abanande. Mu Banande hari umuntu witwa Denis Paluku washakaga igihe cya nyuma ya independence Lumumba amaze kwicwa, havutse ibintu muri Congo, abantu bashaka gucagagura igihugu mu ibice, nawe ashaka gufata Kivu, ariko asanga bimugoye gufata Kivu no kuyitegeka. Harimo izo mbaraga z'ubukungu, z'ubumenyi, za politiki, zabo bavuga Ikinyarwanda. None bagena politiki ivuga ko bariya abantu bose ni impunzi zikwiye gusubira iwabo, birengagiza ya mateka y'Abagakondo, birengagiza ya mateka y'abimukira bazanywe n'Ababiligi, bose babashyira mu gikapu kimwe, ko ari abantu baje 59 basubira iwabo, batware ibyabo, mbese n'irari na politiki. Bihereye aho rero ntabwo byigeze bihagarara, kuko habuze ubutegetsi buza ngo busuzume neza icyo kibazo. Hakaba igihe hasohoka iteka ati nyamuneka bariya abantu bose bari bahari igihe cy'independence n'abakongomani nta kibazo bafite uburenganzira. Hashira igihe ati ba bandi bose bahawe ubwenegihugu barabubwambuwe, buri muntu abusabe ku giti cye. Hari umuntu utabusaba kuko n'ubwe ntagiye atigeze abugira yajya kubusaba ate. Noneho iyo bavuze ngo umuntu azi umwe ku wundi, ni ukugira ngo bo bahitemo kukwita impunzi cyangwa kukwita gakondo. Haza rero n'ivangura, abaturanyi barabanga kugira ngo bagende dutware inka, bagende dutware isambu, bagende imyanya itorerwa tuyitorwemo. Nuko byaje kuba ingengabitekerezo. N'u Rwanda rero rwa Habyarimana na Kayibanda rwarakongezaga, uko babaga ino bakumva Abanyarwanda bakomeye ku mubare kandi bari batari kure y'umupaka za Rucuru na Masisi, baba bibamo ya mbuto y'u Rwanda yo gutanya Abahutu n'Abatutsi. Bafasha ikintu cyitwa Magrivi, cyitwa ko ari koperative y'abahinzi, ariko byari ishyirahamwe ry'Abahutu rigomba gukora resistance ku iterambere cyangwa amahoro y'Abatutsi. Baciyemo ibice, hari Abanande barekereje kubayobora, mbese baroroha abandi barabayobora, babateramo akaduruvayo. Bihora bigaruka rero, batera intambwe mu ngabo, baravuga ati si ingabo zacu, ni ingabo mvamahanga zadushengeye. Batera intambwe muri politiki, atari ko bariya bagiye guhabwa izo ntebe, si ba gakondo, bafite iwabo, ni bene Musinga, ni bene Kigeri, ni bene Rwabugiri, Sabino. Bagahura rero nabo bigura, biburana, rimwe na rimwe bikabasaba gufata intwaro bakarwa.